Duherukanye se atungurwa no guhamagarwa na Lopez ari kumwe na Chris. Byarangiye bite? Hagati aho Leah yakiriye umushyitsi utunguranye. Ni urunana. Ese burya niwe wakomanga gatana? Ni jyewe da. Amakuru sereya. Amakuru ni meza. Ahubwo nayinyobewe umuntu nkomangiye muri iki gitondo kuko nzi ko nta bantu bajya bagenda iwanjye. Mvuye mu kazi ndibaza nti ariko si uyu mwana utuye aha ntajya mpana mwaramutse. Ntazagira ngo ndi rwamwaga sinkunda abantu ra. Niko kuvuga ntireka ngo usuhuze. Ni byiza cyane pe. Uzi ko hari ahantu ucumbika ukabona muhujwe n'amafaranga ubishyura gusa. Yewe na sore na rero si uko tumeze. Abantu bacumbika baragenda bakaba abavandimwe bacu pe. Ni byiza cyane. Nanjye narabakunze pe. Nzajya aza gusuhuza Leah. Ndabona nawe uri umuntu mwiza. Hari abandi bakobwa rero ushobora kujya gusuhuza uri umusaza nk'uko kwanjye, ukabona gukubye na zeru rwose. Njye ntabwo ndi muri abo rero. Nakira abangana bose kandi mu buryo bumwe. Ntiwumva arata. Nkunda n'ukuntu uri umukobwa utuje udasamaye nk'ibyateye. Murakoze cyane. Noneho na hano mu nzu yawe uko hasa haratangaje. Utuntu twawe tuba dufite isuku, turi ku murongo, dutunganyije neza. Mbese nyine umuntu yareba mu nzu yawe ntahahaga. Ko abandi se batajya babimbwira ra? Madamu wawe sori nagenda aha kenshi yari atarabimbwira. Abadamu se wagize ngo bajya bamenya kwitegereza bagenzi babo. Ubu wasanga ataranakubwira ko wambara neza ukaberwa. Ariko si byo byose ubibonera he ko tutajya dupfa guhura tana. Burya nubwo ntavuga mba nkwitegereza. Uzi iyo wambaye ya kanzu ngo ufite ukuru karenzaho ka gakoti k'ikoboyi ariko ntugafunge ibipesu. Ndumva utangiye kunyitera ibisoni tana. Ye? Ewe, ubundi se yatashye amara icyo ahangaha koko? Ese wowe ko narinzi ko wagiye guhinga uteba ituruka isori? Nuko ye, niyo mpamvu se bihereje umubyizi wo kuza kubwira rero ibyo yambara bikamubera n'ibitamubera. None se bibaye ikibazo kuba nciye aha nkamusuhuza? Aha, ntabwo ari ikibazo wo karama we. Jyewe se kutajya umbwira ibyo ukunda ko nambara nuko nta bimbera ngira. Niba uticara se uragenzwa n'icyonori. Ka kana kanjye kamaze iminsi karwaye, narinje kureba ko nta mari ufite nyine ngo muheho ndebe ko namwondora. Shisha kibondo se? Cyane. Iriya ferega ni nziza. Uzi ko umwana yinywaho mu cyumweru kimwe ugahita ubona impinduka we. Ariko Imana irankunda mukobwa jana pe. Ejo niriranywa icyaka nshaka ahantu nakura nayo icupa rimwe ndahabura pe. None dore iragoboye. None se mukobwa jana kuzanye udushashi dutatu gusa, yizane yose rwose ndashaka nyinshi. Erega nubwo nakubwiye ko nyiha umwana ariko nanjye mba ngashaka. Ko narabuze umukiriya se natwe tumaze iminsi tuyinywa iyi niyo yari isigaye. Akira ngo amafaranga y'iyi ntwaye noneho nuzana indi tuzavugana. Muri mu biki mwa babyeyi mwe? Fureka mu gitenge sinshaka ko amenye ibyo ari byo. Niko mukobwa sha wowe na Honorine ko mbona mupfunyenyeza mu bitege muri mu biki? Honorine ngo yararwaye inzoka, urabona ko ari umwana rero ntaramenya gusabika. Yaraje ngo musabikire. Oya mwingira injiji yewe. Nabonye muhererekanya amafaranga na Shisha Kibondo. Shisha Kibondo? Reka Shisha Kibondo se nabanye Honorine muciki. Umva Shisha Kibondo nyiha umwana uyigenewe gusa nabakuru bo ndabimamaze. None nanjye ngo najya kuyitegeza rubanda. Honorine, karame ufite icyaho mu gitenge. Umbwize ukuri kandi ntumbeshye. Nyine sinakubeshya muga. Niyirimo. Umva mukobwa sha. Ishisha Kibondo ugurisha umenye ko ubwo mu mwana wawe umuti nyunganiramirire leta yamugeneye ngo akure neza kandi murinda kugwingira. Erega wa muntu we mba mfite ibibazo. Ngo ufite ibibazo? Ibibazo birakemuka ariko igwingira ntirijya rivurwa ngo rikire. Ushatse wakoresha iyi icyo bayiguhera kugira ngo urinde umwana wawe ibyago byo kurwaragurika. Ndetse nawe wirinde guhora usiragira kwa muganga mu gihe abandi barimo gukora biteza imbere. Ndabyumvise ntabwo nzasubira. Uyu ugomba guhera aka kanya. Subiza Honorine amafaranga ye nawe agusubize Shisha Kibondo y'umwana wawe. None se ko twamaze kugura ndamusubiza ifu yanjye gute? Oya Honorine, kugura Shisha Kibondo na mukobwa jana kandi uzi ko afite abana bafite ikibazo cy'imirire mibi nabwo ni ubufatanyacyaha. Musubiza ifu ye guha amafaranga yawe. Ntabwo ubura ibindi biribwa bifite intungamubiri ugura ku isoko. Nese ubwo mu bicuruzwa ku isoko ndagura iki gikungahaye ku ntungamubiri nk'iziri muri Shisha Kibondo koko muga? None se ko ugiye nta kintu ufashe nke? Ndumva nta kintu ushaka mama. Byagenze bite koko? Kuva nimugoroba waje utameze neza. Hari ikintu se Chris yakugize ko ari we mwari mwiriranywe? Chris ntacyo yantwaye mama. Ikibazo mfite ni Lopez umwana wanjye. Lopez se yakugize ati? Ejo ndi kumwe na Chris yarampamagaye. Noneho ampamagara telefone nayicaginze ntayiri hafi. Mbwira Chris ngo ninde umpamagaye ngo nandebere. Nuko Chris yamenye Lopez? Sinzi niba yaramumenye cyangwa ataramumenye kuko yarambajije ngo Lopez ninde, ndamwihorera mama. Kandi mumva baramubwiye ngo namurebe? Nyine yasanze ari Lopez. Umwana wanjye koko wagira kuba umwasama. Nk'ubwo wari urimo gukora iki koko ku buryo utari guhaguruka ngo wirebere uguhamagaye? None ko numvise telefone isona nari nzi ko ari Lopez umpamagaye koko mama. Mana nyagasane we. Ubu kuko Chris yamaze kumenya ko Lopez ari umwana wawe nye? Ubu se kuko ntibirangiye hari ibindi? Yewe sinzi niba yarabimenye kuko kubona uwitwa Lopez ntabwo bivuze ko yahita amenya ngo ni umwana wanjye. Keretse niba hari amakuru yari asanzwe afite n'iryo zina rizi. Noneho yabona ari impamagaye agahita amenya ko amakuru yari afite koko ariyo agashimangira. Turakwiyambaje Bikira Mariya mubyeyi mwiza, ukomeze uhume amaso uriya musore, ibyo kuba umwana wanjye yarabyaye bikomeze bimujye kure. Ijya iryo si ryo sengesho nsenga mama. Ariko uzi ko ukenanye, none se urashaka ko yamenya nye? Nibyo byamfasha akamenya neza uwundi we, yaba ari unkunda akankunda, yaba ari unyaga akanyaga, bikarangira ariko sinkomeze kubaho nihishahisha. Ariko uzi ko ukenanye, ngo yaba ari ukukwanga akakwanga? None ibaza kwanza ariko tukabura umukwe mu kirenga kirisi. Umva ye, none se kubaho nihishahisha nkaho nibye cyangwa nishe ibyo bimaze iki koko mama? Ahubwo nuko ejo Lopez yampamagaye ntiteguye, ntanateguje Chris bihagije. Wari gukora iki? Umva ye, mbana nahise nkoresha ayo mahirwe yo kuba ampamagaye nkamubwira ko ari umwana wanjye umpamagaye Lopez. Ariko uri igicucu, hanyuma se bikagenda bite? Akabimenya ko nabyaye mama. Ariko se ubwo ibyo ni ibintu bikomeye cyane sori. Bidakomera. Ni gute umuntu w'umugabo ava mu kazi koko aho gutaha ngo ajye waruhuke akaboneza kwa Reya? None se ntiwasanze nihagarariye muri saro hari ibindi wadusanzemo? Tana, ndakumva. Wavuye ku kazi nkureba. Aho gukomeza ngo uze mu rugo mbona wikatishije kwa Reya. Yewe nabanje no kwibwira ko hari icyo ugiye kumubwira ugahita uza, mbona amasaha n'amasaha birashize. Birashize nta gutekereza kuza mu rugo koko Tana, nta soni. Ariko urakabya wa mugore we. Urakabya pe. Narengeje iminota 10. Ese iyi 10 y'ubundi ni yagatiki? Umuntu w'umugabo rwose ngo iminota 10 uri mu rugo rw'umukobwa. None se uriya mukobwa aheruka kwishyura ubukode ryari? Cyangwa hari wibwira ko iriya nzu nayimuhereye ubuntu? Are we, noneho wari ugiye kumwishyuza? Ntamwishyuza se. Ahubwo nari mumereye nabi cyane. Kuko ntabwo numva ukuntu umuntu amara ukwezi atarishyura agafata no kwa kabiri nta soni afite. Kabiri kangahe se wishyuza abapangayira? Koye. Ko ari usanzwe mbakurikirana uyu munsi wasimbuye ute? None se ko mbona batangiye kujya bagusuzugura ntibishyure, uragira ngo nterere iyo? Cyangwa ntabwo uzi ukuntu aya mazu twayubatse atuvunye? Tanazi rero reka twumvikane mugabo mwiza. Kumfasha kwishyuza simbyanze, ariko Reya ni icyitonderwa. Afite iki se abandi badafite? Ariko kuki uriya mukobwa ushaka kuzamurutisha abandi bapangaye yaguhaye iki? Simvuga ko atagomba kwishyura, urumva? None icyo mvuga nuko atari wowe ugomba kujya kumwishyuza. Jya umundekera nzamwishyuriza rwose Tana, tubyumve kimwe. Kubera iki se we ntagomba kumwishyuza igihe ari kwica gahunda twahanye? Oya yewe ntabwo ugomba kumwishyuza. Tana, sinzongere no kubona wagiye ahubwo tutazabipfa mugabo wanjye. Ariko rero sinzi ikibazo ufite. Tuzaba dupfa ko nagiye iwe se? Cyane. Nzaba ngiye yo kumwiba se cyangwa nzaba ngiye kumutuka? Tanazi. Niba nkubwiye ngo sinshaka kujya kwa Reya mbabarira ubyumve. Ubyumve kandi ubyubahe kuko mfite impamvu. Mfite impamvu ikomeye ituma ntashaka kujya kwa Reya. Sinshaka ko wikurura iwe. Impamvu yese kutayivuga ngo nanjye nyimenye nyine. Ese ko ndeba utangiye kunkanga? Ariko Tana, tuvugishije ukuri. Umukobwa w'igitomati nka Reya uteye nk'igisabo, ugiye ugasanga amaze koga ari kwambara wabigenza utetana. Mpamvu. Oya Fili, ongeraho amafaranga rwose makeya ngwiye mba nkubwire busho. Kuri ayo mafaranga nta n'igiceri cy'atanu nakongeraho. Sinzi niba yo naguhaye nzayagaruza nawe ngo ndongeraho amafaranga. Utayagaruza se? Ariko uzi ukuntu ziriya hene zanjye ari nziza koko Fili? Cyangwa wagize ngo ni bwa buhene ba nyirabwo baba baratereranye bugahinduka imifupa gusa. Ihene zawe ni nziza nyine, niyo mpamvu ushaka guha amafaranga menshi. Ariko kuri hariya nimba rwose utayemera pe, ugenda wigwishize, nta n'igiceri cy'atanu nakongeraho pe. Mpa amafaranga rwose Firi, mpa amafaranga n'ubundi ngo wanga kwiba rwose ateza ibye. Ubwo ndaza kuzitwara ryari? Oya, nushaka kuza tugenda uhita uzitwara, simbona abakiriya bataraba benshi. Gusa iriya sekurume yo rwose ntabwo yitwara yose Firi. Oya, nkuko nabikubwiye ntabwo yitwara yose rwose. None se ndatwara igice cy'ihene? Ziriya hene zaratuvunye Firi, ngomba kubanza nk'isanare rwose ngewe n'abanjye tukumva ko tutavunikiye ubusa. Ubwo rero yikure muzo ngura niba ushaka kuyirya. Ubwo se umuryango wanjye wonyine twarya iriya hene tukayimara koko Firi? None uragira ngo mbigenze gute? Nyishyure se kandi ntari buyitware? Umva uko twabigenza, ndayibaga sigarane uruhande rumwe rwo kurya n'umuryango wanjye, nawe utwara urundi. Ntabwo ibyo nabyemera rwose. Gusa twazigabana gute ngo tumenye ko ntawe uhenze undi? Mfati, ntufite umunzani se? Urahuzana tuzipime, noneho tunganye ibiro, tugende tugabanyamo kabiri nyine tunganye ibiro. None se ko inyama zitanganya ubwiza, ushatse kumperereza ku magufwa gusa wowe ukitwarira amarote? Turazishyira noneho ujye utora inyama imwe nanjye ntora indi, ugaruke utora indi nanjye ntora indi, gutyo gutyo ku buryo tugabana tukaringaniza. Reka ibyo sinabyemera busho. Kubera iki? Ugenda guha amafaranga y'ihene zawe zose, niba ushaka inyama uzaze kuzigura muri busheri nk'abandi. Ariko Firi, ubu nzaze kugura inyama iwawe rwose zene niyororeye ku giciro cyo hejuru koko? None tubigenze gute ko nanjye ibyo byo kugura igipande ntabyemera? Nta cyaretse umuryango wanjye Firi, niba ubyanze rwose ugura izindi, kiriya gisekuru mukihorere, ndushaka tuzakirya icyumweru cyose. Ubwo 40,000 twari twabariye kiriya gisekuru murabyirengeshwe busho. Ngire nte ngo ugiye kukirya ngo wowe n'umuryango wawe. Cyagenze gute? Yewe nta kinsanga arayifite, ariko yaratangiye kuyinywaho. Ati numvise uko inurira sinayigurisha. Namaze kumuhereza amafaranga, urumva? Muganga Devota baratubonye aza kudutonganya. Abatonganya se kuko mwakoze iki? Erega iriya shisha kibondo ntabwo baba bemerewe kuyigurisha Kareme. Urumva rero yatonganyaga mukobwa Jana amubaza niba atazi impamvu baba bayimuhaye. Ariko ibyo wowe ntacyo byakorera, abagabo bagomba gutonganya ugurisha ifu yagenewe umwana ufite ikibazo cy'imirire mibi. Natwe abayigura rero ngo tuba turi abafatanyacyaha bo kugwingiza uwo mwana wagenewe iriya fu ngo agire imikurire mibi. Oko no gukabye. Ubwo rero wahise ugira ubwoba ureka kuyigura ngo nuko Devota avuze ngo uri umufatanyacyaha. Ko yabivugaga narakaye Kareme, kandi Devota ndamuzi ntajya arakara. Yahise ambwira ngo nimusubize ifu ye nawe ansubize amafaranga yanjye, ngo njye kugura ibindi biribwa mu isoko byo guha umwana. Murongera muraguranura. None se ubwo twari gusuzugura muganga Kareme? Mwamwubashye murakabye, kubanza hariho ukimufata nka nyokobusha. Rwose mukobwa Jana namusubije ifu ye, nanjye njya kugura ibiryo bisanzwe mu isoko nk'uko muganga yari amaze kungira inama. Ariko nyine nari nibagiwe ko nyogokuru yampamagaye Kareme. Ahatikize nyine yambazaga aho gahunda tuyigeze, ngo yamaze no gutumira abantu da. Imwe yo kujya iwanyu gusaba se? Yego, kimwe no gusezerana mu murenge Kareme. None se nzabikubwiza iki koko Nori? Sinakubwiye ko ibyo kujya kugusaba rwose ntabijyamo tukirebana y'ingwe na mama. Nese ubwo tubigenze gute ko nyogokuru abinyishyuza cyane Kareme? Uzasaba imbabazi mama, mubanze mwiyunge twongere tubane neza nka mbere. Nintazimusabaza.